afite umuvandimwe bamwita Ndimbati. Yeah. Ndimbati ngwino. Papa I'm cool. Ngiye kumugerageza. Konzi ko ari umukinnyi wa filme. Ndahaguruka kuko nubundi arambyaye. It's fine. Guhaguruka nta muntu wanseka. Umeze neza. Icara hano. Ube umunyamakuru umubaze ibibazo byose ushaka. Okay. Good. Ako kubaza birimo kubera ko kina filime. Nanye ndakubaza. Ntabwo birimo kubera ko nkina filime ahubwo kandi umunyamakuru. Okay. Anje bategurira ibibazo. Ariko muri abahungu beza. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Kandi numvishe umurya neza, numva birimo neza. Urakoze cyane. Umuhungu. Karame. Ibi bintu waba umaze igihe kingana iki ubizi? Ibi bintu maze imyaka icumi mbizi. Imyaka icumi warabivukanye rero ko muntu ufite imyaka itanu. Ndeze nuko bitaboneka. Ndeze. Ikigaragara ni ibintu biri mu maraso yawe. Karigombe wenda muzi. Nari maze igihe ntumva ijwi ryawe. Ariko ndumva hari ukuntu wahinduyemo. Ariko ka kantu kavuga ngo iyo. Ntabwo wakibagira. Yeah. Karigombe ko utari kwigaragaza muri iyi minsi. Twe twaravangiweho gatoya ariko urabizi ko iyo meze neza ndita twikoza mu nce zindera. Yeah, ariko ubu nagarutse kuko ariko ntaho nagiye nuko hari igihe niha kugira ngo hagati indirimbo imwe n'indi. Ngira igihe cyo gutekereza indi ndirimbo naha abantu ntazibahereye rimwe zose. Ndabizi ko namwe mugira igihe mu kazi mukoro ukavuga uti bitewe n'iki gihangano mperuka gusohora nziha icyumweru ukwezi cyangwa ni muri iyo sansa ariko nari mpari. Ariko biravugwa cyane ko ahubwo abandi bahanze aribwo babonye umwanya wo gukora. Kandi bahanze bo nubwo uvuga ngo hari ukuntu ukanobetsemo akantu urango nawe urabizi muri iyi minsi ubwo ahari wari ugiye kuvuga covid ariko abandi nabonye aribwo bakoze cyane. Icyiza kuri njyewe nabonye umwanya wo kwandika album yanjye ibyinshi biri kugera ku musozo ko muri icyo gihe nasohoye EP y'indirimbo eshatu nta n'amezi atatu arashira rero nasohoye indi ndirimbo izaba iri kuri album yanjye. Nafashe umwanya wo gukora kuri album yanjye ya mbere. Wikigaya rero warakoze. Yeah. Kigaragara warakoze. Yeah. Ahubwo ndakubwiye ngo crash. Urakoze cyane. So muvandimwe nta gahunda ubundi yarafite nuko ari filime yaranzaniye ndamubereka mu cyane hano narangiza kubaza ndi bumeze neza. Yeah. Neza. Fresh. Ariko navuge ko nambaye neza. Oya wambaye neza hagarara babanze barebe costume nyine ko imeze. Kabisa. Wambaye neza pe. Ni nde wakoze imyenda? Umuntu utayivuga, umuntu hari umuntu usigaye yaragiye arandeba mu gihe abantu bari barakomeje kumpfusha ubusa. Abantu bampfushije ubusa bakajya bavuga bari. Kubera iki? Kubera taye ni iki? Simbizi, bampfushije ubusa umuntu witwa Mure Fashion. Arabaza, burya ni nawe ngira ngo kwa Bianca, warabonye ukuntu nambaye. Niwe wari wahisemo. Niwe wari wandodeye nahisemo ngiye design ariko abantu bose ngenda njya mu mafashion yose mbabwira ni mu ndodere gutya batireka da bati ntabwo twabishobora. Byarangiye rero we ashoboye ubu arimo aranyambika niwe kurema arimo arandema abantu babirebe kabisa. Urakoze cyane Osokari. Ndamushimira cyane buriya indirimbo yanjye Rudashoboka video ya mbere nakoze struggle zose naciyemo za video Ndimbati yarabiri inyuma ndamushimira cyane. Ni nayo mpamvu nari nashatse kunyira kugutungura kugira ngo muzane hano niba ugomba kumushimira tujye dushimira abantu bakiriho bari hari. Udashimira umuntu yagiye ahandi. Ntazagira umuntu ushimira ntariho. Rwose. Icyo gihe ntumwara mbibabwiye ko sinzaba mwumva. So bro wakoze kuza.